Yes, welcome again to our YouTube channel. Kuri uyu mwanya tugiye kuganira ku kintu kiri serious kuri Bruce Melody utigeze umumenyaho, ariko ushobora kuba wumva indirimbo ze buri munsi kandi unavuga ngo Bruce Melody ndamufana, ariko hakaba hari ibintu utazi kuri uyu nguyu Bruce Melody. Mbere na mbere reka nkubwire ko Bruce Melody ari umusore w'imyaka 34, akaba ari umusore wa kabiri w'umuhanzi mu bafite amafaranga hano mu gihugu cy'u Rwanda, akaba umuhanzi wa mbere ugenda mu modokari ihenze, ndetse akaba n'umwe mu bahanzi babayeho ubuzima bubi cyane, ko ku bafite imyaka 20 yatangiye gufata inshingano zo kwita ku muryango kuva igihe nyina yari yararwariye kugeza nyina aje kwitaba Imana. Bruce Melody none ibintu bikamukomerana hepfo nta na ruguru, ariko ubu ngubu akaba afite amafaranga, ari umusore uvuga ko ntacyo ashinja Imana kubera aho yamuvanye naho yamugejeje. Reka nguhe ikaze rero, ngusaba gukora subscribe kuri YouTube channel kugira ngo tujye tubana no bindi biganiro byinshi bigiye bitandukanye. Bruce Melody ushobora kuba umukunda nkuko nabikubwiye, ariko ibi bintu ngiye kukubwira ntabwo ibi bintu ubizi, ndetse nta n'umuntu n'umwe wageze ukubwira ibi bintu, nta na YouTube channel n'imwe wabisangaho. Ndakeka ko niba ukunda Bruce Melody, indirimbo ye yitwa Katerina, iriya ndirimbo urayizi. Iriya ndirimbo yitwa Katerina Bruce Melody ayisohora abantu bose bavugije induru. Bruce Melody asohoye indirimbo nziza, yego ni indirimbo nziza pe, imaze no kurebwa na miliyoni 14, ikaba ari nimwe mu ndirimbo havuga ko hano mu gihugu cy'u Rwanda abahanzi kuva batangira kuzikora iri mu ndirimbo zigiye zitandukanye zarebwe cyane kuri YouTube, mbese zanijije amafaranga menshi. Iriya ndirimbo Katerina ubwo Bruce Melody yayisohoraga, ubundi iriya ndirimbo yayitiriye umugore we, cyane ko umugore we yitwa Katerina, ariko abantu benshi bagomeje bagira ngo ni ibintu biri aho ngaho bipfuye guhurirana, wenda n'indirimbo akoze ayita iryo zina gusa, nta kintu na kimwe bifite bihuriyeho. Iriya ndirimbo yayikoze ari kwitura umugore we, kuko nunumva amagambo arimo uzumva ko ari amagambo yuje urukundo, cyangwa se amagambo y'imitoma aba ari kubwira umugore we. Indi ndirimbo Bruce Melody yakoze akaba ari ndirimbo ya mbere hano mu gihugu cy'u Rwanda yasohotse ikarebwa n'abantu benshi mu gihe gitoya, ku buryo iriya ndirimbo yagiye kugera mu masaha 13 yamaze kurebwa na miliyoni yuzuye. Ni indirimbo yitwa Abu Dhabi. Iriya ndirimbo yitwa Abu Dhabi Bruce Melody ubwo yayisohoraga, ni indirimbo yatuye umwana we, akaba ari n'umwana wa kabiri. Iriya ndirimbo yayisohoye ayitura umwana we wa kabiri rwose. Yayisohoye nimba irebye iriya ndirimbo yayisohoye Bruce Melody, ifoto ibaho kuri YouTube, ateruye umwana wiwe. Iriya ndirimbo akaba yarayisohoye ayitura umwana we, ariko by'umwihariko indirimbo yasohoye yayikoze ku buryo buteye ubwoba, ari indirimbo nyine yafashe igihe kinini akayitekerezaho, ndetse ikaza no kuba indirimbo yamutwikiye ikamuhira. Ni indirimbo Bruce Melody yatuye umugore we witwa Katerina, ndetse nayo akayitwa Katerina. Gusa ushobora guhita wibaza ngo uriya mukobwa wayikozemo ni umugore we. Ntabwo ari umugore we, yayikoresheje mu ndi, kubera ko nyine amashusho menshi basigaye bakora mu ndirimbo abajya kumera nk'amashusho rimwe na rimwe twakita ay'urukozasoni. naho Bruce Melody kubera agaciro ahereza umugore we, ntabwo ari kumuzana muri biriya bintu, kuko yari kuba ari kumusebya, ndetse nawe ari kwisebya, ahubwo yahisemo kuyikoreshamo abandi bakobwa bagiye batandukanye. Ariko by'umwihariko icyatumye aririmba iriya ndirimbo, yayituye umugore we witwa Katerina, ndetse n'indirimbo ahita ayitirira izina rya kabiri ry'umugore we Katerina. Ndetse n'iriya ndirimbo yitwa Abu Dhabi yaririmbye ari kuyitura umwana we wari umaze iminsi rwose avutse, akaba ariyo mpamvu yayise Abu Dhabi, ndetse ikaza no kumubera indirimbo y'amahirwe. Gutyo ubu ngubu uyu nguyu akaba ariwe musore uri hano mu gihugu cy'u Rwanda, cyangwa se umuhanzi wakoze indirimbo ikarebwa n'abantu benshi kandi mu gihe gitoya. Reka ngushimire ko wabanye kuri YouTube channel, gusaba gukora subscribe kugira ngo tujye tubana no mu bindi biganiro byinshi bigiye bitandukanye. Nge twabanye ndi Isaac Sibomana. Ciao ciao.